yesi ahimbazwe cyane ndagira ngo tuganire ku buzima buhanamye ubuzima buri ahantu mu keragati ubuzima bwitegeye isi ariko atari mu buryo bwiza hari igihe uba mu buzima ugashaka kubuhisha bukanga hari igihe uba mu kigeragezo ugashaka kugiceceka kigasakuza kukurusha ushobora kuba uri mu buzima buhagamye indwara ishobora gutuma uhagama ahantu ubukene bushobora gutuma uhagama ahantu hari ikigeragezo gishobora gutuma uhagama ahantu umuntu wese akaba arakiza ndetse abagiye gusenga akaba ari we basengera byageraho ukumva biguteye n'isoni zo guhora usengerwa ariko yese arahanyura aravuga ngo za kayo ururuka uyu munsi ndarari wako ndagira ngo kumvira ijambo ndagira ngo uneze amatwi yemere ko yose anyura mu buzima bwe kandi akamukura aho hantu amanitse aka alessandre voliazani akamukura aho hantu ubuzima bwe mu bumaze igihe buhanamye biragatsindwa kubaho mu buzima abantu bose bazi umugabo wita tewe yararirimbya akavuga ngo bakabona ibyiza atari wowe bikwiriye nawe umwami imana arakugenderera nawe umwami imana aragukiza ushobora no kubabwaho n'icya hari n'abantu basenye ingo kubera ubusambanyi, hari abantu bananiwe kubana mu kuba mu ngo zabo kubera ingeso n'akamere juti wowe uneze amatwi niba waramenye amakuru ya yesu kirisito uyu munsi araguhanura aho uri aragukura muri ubwo buzima buhanamye abantu bose bazi imana ihimbazwe turashimira imana ko itwemereye kongera kuboneka mu maso yayo tuganira ijambo ry'imana ni kurihimbaza nk'uko mubizi imana ihabwa icyubahiro turashimira imana ko tugeze muri izi mpera z'umwaka mu by'ukuri nta gushidikanya yuko twawushoje turabishimira imana ni ukuzanira imana amaturu n'ibitambo by'amashimwe by'uko tuwushoje hari igihe abantu bakunda kuvuga ngo imana yakoze ibi n'ibiyakoze ibi n'ibi ariko bakibagirwa kuzanira imana amaturo n'amashimwe birakwiriye ko tuzajya tuzanira isumba byose ibitambo by'uko turi amahoro tuyishimira kw'iminsi magana atatu mirongo itandatu n'itanu irangiye tugihume ku Mwuka w'abazima gushima imana uko umuntu yabayeho neza gusa ahubwo gushima imana ni uko umuntu akiriho kuko iyo ukiriho ibintu byose birashoboka ubuzima burahinduka reka dushima imana rero kubw'uyu munsi mwiza n'aya mahirwe iduhaye yo kongera kuvugana n'abantu kuvuga ijambo ryayo imana yo kwiringirwa imana yo kwizerwa imana itangaje imana isumba byose izina ryawe rihabwa icyubahiro uri imana yo kwizerwa uri imana yo kwiringirwa uri imana itangaje tuguciriye bugufi mwami ndagushimiye ko twemereye kongera kuvuga ijambo ryawe izina ryawe rishyirwe hejuru izina ryawe ripfukamirwe nsengeye imitima iri hirya no hino umwami w'abami kugira ngo umuntu wese uzumvira ijambo ubuzima bwe buhinduke mwami bibe nk'uko ijambo ryawe rivuga mwami bibe nk'uko yaryakiriye bibe nk'uko yaryizeye bibe nk'uko imbaraga z'ijambo ryawe riri kuko mwami ntirijya rimanuka ngo risubireyo udakoze icyo waritumye icyo wagambiriye ko rikora mu buzima bwacu mwami aba aricyo rikora tuguhaye icyubahiro mwami tuguciriye bugufi ntaba ntabaritwe ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro ni mu izina ryesu kirisito dusenze twizeye amen abaho umugisha, abakozi uh, b'imana bakorera hano kurihimbaza imana ibaha umugisha kandi yagura imbago zanyu ibigishe n'ubundi buryo butandukanye bwo gukorera imana bu buryo yabahaye yabahishuriye bwo gukorera imana no kuri ibaha umugisha turasenga rero ngo yagura imbago ikore n'ibirenze ibi ngibi kuko ibasha gukora cyane cyane ibiruta ibyo twibwira n'ibyo dutekereza kuko ndetse kubera ubuntu bwayo bwinshi ntabwo ibyo dukorerwa ari ibyo tuba twasabye hari n'ibyo tugirira kuko tubikeneye ariko tutari tuzi ko tubikeneye hari ibyo twifuza ariko imana isumba byose ibona ibyo dukeneye ikabidukorera tugiye kuganira ijambo ry'imana riri hano muri ruka cumi n'icyenda hararuya dusoma ijambo ry'imana iyi nkuru abantu bose barayizi nari mfite ijambo ryo kwigisha ariko mu gitondo numva kamvuge ngo ibitekerezo byanjye numva bihinduye ijambo kuko iyo uvuze ngo numva umwuka w'imana abantu benshi batazi ko umwuka w'imana avugana n'abantu ntabwo bemera yuko umwuka w'imana hari icyo yakubwiye ariko numvise umwuka wimana hari icyo ambwiye kugira ngo tuganire muri izi mpera z'umwaka umwaka ni muremure umwaka ubamo ibintu byinshi uretse n'umwaka ijoro rimwe hari igihe ryanga gucya ukabona ryabaye amajoro menshi ukabona iryo joro ntiwifuza ko rizagaruka ariko rigacya rero n'umwaka urasharira uyu we warashaririye kurenza ariko turashimira imana yuko tugihume ku mwuka w'abazima aba ariho dufite impamvu zo kuvuga ngo imana ishimwe rero ndagira ngo dusomere ijambo hanyuma mbabwire icyo numva umwuka arimo kwagura mu mutima wanjye ibyaza kayo niko iryo jambo rivuga ngo yesageri yereko arahanyura Nuko hariho umuntu witwagaza kayo yari umukoresha w'ikoro mukuru kandi yari umutunzi ashaka ashaka kureba yesu ngo amenye uko asa ariko ntiyabibasha kuko abantu bari benshi kandi ari mugufi ariruka nka ajya imbere yurira yurira umuvumu ngo amurebe kuko yari agiye kunyuraho yese ahageze ararama aramubwiratiza kayo ururuka vuba kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe yiruka vuba amwakira anezerewe abantu bose babibonye barabyivovotera bati “Dorere, agiye gucumbika ku munyabyaha maze za kayo arahaguruka abwira umwami y'esa ati dore databuja umugabane wa kabiri w'ibintu byanjye ndawuha abakene kandi umuntu wese ntambuye ndabimuriha kane yesi aramubwira ati uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu kuko nawe uri umwana wa burahamu kandi umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyarazimiye reka dusome mariko gatanu hanyuma dukomeze nk'uko ijambo ry'imana uyu munsi icyo ryagambiriye ko tuganira gatanu makumyabiri na rimwe ngo yesu akize umugore wari umaze imyaka cumi n'ibiri ari mu mugongo ngo ni uko yesu agenda mu bwato asubira hakurya abantu benshi bateranira aho ari iruhande rw'inyanja umwe mu batware b'isinagogi witwaga yayiro araza amubonye yikubita imbere y'ibirenge bye aramwinginga cyane ati agakobwa kange karenda gupfa ndakwinginze uze ukarambikeho ibiganza byawe gakire kabeho aragenda ajyana nawe abantu benshi baramukurikira bamubyiga Nuko hariho umugore warimu wari mu mugongo wari ubimaranye imyaka cumi n'ibiri ababazwa n'abavuzi cyane benshi bagerageza kumukiza bamumarisha ibintu bye byose abitangaho ingemwe ariko ntibagire icyo bamumarira ahubwo arushaho kurwara yumvise ibya y'esu araza aca mu bantu amuturuka inyuma akora ku mwenda we kuko yari yibwiye ati ni inkora ku myenda ye gusa ndakira uwo mwanya isoko y'amaraso irakama amenya mu mubiri we yuko akize cya cyago dusome ku murongo wa mbere kuri ibyo bice bitanu bafata hakurya y'inyanja mu gihugu cy’abagadarene. yomotse uwo mwanya umuntu utewe na daimoni ava ava mu mva aramusanganira yabaga mu mva nta wari ukibona icyo ashobora kumubohesha ni waba umunyururu kuko kenshi bamubohesheje ingoyi y'amaguru n'iminyururu y'amaboko maze ingoyi akayicagagura n'iminyururu akayivunagura ntihagire umuntu ubasha kumuhosha ntihagire umuntu ubasha kumuho iteka ryose ku manywa na nijoro yahoraga amumva no ku misozi asakurizayo yikebesha amabuye abonye yesu akiri kure arirukanka aramupfukamira ataka ijwi rirenga ati duhuriye he yesu umwana w'imana isumba byose nkurahirije imana ntunyice urupfu n'agashinyaguro kuko yari amubwiye ati daimoni we muvemo aramusubiza ati witwa nde undi ati ingabo ni ryo zinaryange kuko turi benshi Aramwinginga cyane ngo atabirukana muri icyo gihugu kuri uwo musozi hari umugana w'ingurube nyinshi zirisha nuko baramwinginga bati twohereze muri ziriya ngurube tuzinjiremo arabakundira abadayimoni bamuvamo binjira muri izo ngurube umugana wirukira ku gacuri zisuka mu nyanja zihotorwa n'amazi zari nk'ibihumbi bibiri abungeri bazo barahunga babibwira abo mu midugudu n'abo mu ngo baza kureba uko bibaye bageze aho bageze aho yesi ari basanga uwari utewe na dayimoni n'ingabo z'abadayimoni yicaye yambaye afite ubwenge nk'abandi baratinya umwana ahabwa icyubahiro cyane dusomye inkuru eshatu dusomye inkuru ya zakayo zakayo turamuzi cyane turamuziho ko yari umugabo mugufi tumuziho ko yari umugabo ari wuriye igiti kubera ubugufi tumuzi ko yari umukoresha w'ikoro tumuzi ko yari umuntu ufitanye ikibazo n'abantu yakoranaga nabo cyangwa muri sosiyete yari atuyemo ariko umunsi umwe ngo zakayo aza kumva yuko yesu ari buhanyure amaze kumva iyo nkuru yigira inama nawe yo kujya kureba yesu kubera yuko yari yumvise yuko ari bunyuriye ariko kandi ariho yakoreraga cyangwa niho yari atuye cyangwa nawe yari ahari yari yahaje nk'uko yesu yahanyuraga umwami ahabwa icyubahiro reka mbaze mbabwire ikintu kimwe hari igihe abantu bavuga ngo tuzajya gufasha abababaye uyu mwaka turimo gutegura kwambika imfubyi uyu mwaka tuzubakira abapfakazi. ariko hari ijambo nkunda ngo yesu arahanyura mu buryo budateganijwe, mu buryo butiteguwe mu buryo butapanzwe yaba ari umuryango yaba ari wowe Yesu ari bunyureho ngo yesu anyura iyeriko ni ukuvuga ngo nta n'ubwo yari buhatinde iyo unyura ahantu ni bayipasi uba wigendera ubu urimo uturanzite ugenda ariko ngo yesu arimo kunyuriye ariko ari buhanyure zakayo yumva inkuru yuko yesu ari buhanyure ariko zakayo yari afite ikibazo yari mugufi uretse no kuba mugufi ntabwo yari ameranye neza n'abaturanyi za ngo kubera kuba mugufi no kuba atishimirwa n'abo bari kumwe ngo yigire inama yo kuvuga ngo reka nurire igiti ariko yesu nyuriye ariko abandi ntibamubona nanjye mubone ntabwo ari byiza ntabwo ari byo ngo uyu mugabo utangarirwa n'abantu bose uyu mugabo ukora ibikomeye ngo anyure ahantu undi nanjye ndeke kumubona ngo za yigire inama yo kurira igiti ngo yurire igiti abantu bose bareba yesu ngo ariko yesu akomeje imbere arararama ngo abona umuntu uri mu giti igihe akirarama aba umuntu umenyereye gusenga iyo uraramye abantu bagira ngo ni meditasiyo ushobora kurarama abantu bakagira ngo hari ijwi wumvise ushobora kurarama bakagira ngo hari hari malayiko urimo uvugana nawe ariko icyo gihe yesu ntabwo aricyo cyatumye ararama yararamye kugira ngo arebe umugabo uhanamye uri hejuru y'abandi kandi ari mugufi ndagira ngo tuganire tuvuge ku ijambo ryo guhanama mwana ahabwa icyubahiro yari yuriye igiti ahanamye hejuru y'abandi nubwo yari mugufi ariko yagaragaraga agakurusha abandi yarazwi yesi ahimbazwe cyane ndagira ngo tuganire ku buzima buhanamye ubuzima buri ahantu mu keragati ubuzima bwitegeye isi ariko atari mu buryo bwiza hari igihe uba mu buzima ugashaka kubuhisha bukanga hari igihe uba mu kigeragezo ugashaka kugiceceka kigasakuza kukurusha uyu mugabo yari umukoresha w'ikoro ndetse ngo yari yaranambuye abantu ariko yari mugufi iyo bavuga rero umwuka yambwiraga ati hari abantu bari mu buzima buhanamye nkeneye kugirira neza uyu mugoroba iki gitondo uko kurikije aho umuntu atuye aho umuntu azumvira aya makuru umwami yesu kristo arashaka kugukura mu buzima buhanamye arashaka kugukura aho umuntu wese yumva areba arashaka kugukura mu matwi y'abantu arashaka kugukura mu muri cyatsi z'abantu arashaka kugukura ku gisasiro ngo arangije ngo aravuga ngo uyu mugabo ntabwo zakaya kurira gusa aribyo byatumye kuba mugufi aribyo byatumye yurira igiti za kayo yararushye ikintu kigaragaza ko yararushye ni iki ni uko yasu kirisita amaze kumubona yaramubwiye ngo ururuka uyu munsi ndarara wawe. ikintu gitangaje za yarururutse akimara kururuka ngo abantu baritotomba ngo amaze kururuka ikintu yavuze yaravuze ngo uwo muntu wese ntambuye ndamuriha kane za yari umwambuzi ntekereza ko ikintu cyatumye ntabwo umukozi umukoresha w'ikoro cyangwa umusoresha abasoresha tuzi ku rwego rw'igihugu yaba ari ahantu mu kivunge cy'abantu ngo abure ukuntu areba umuntu waje muri ako gace ahubwo aba ari mu bantu bashakirwa intebe n'imyanya yo guhagararamo ariko kubera ko yari afite ikintu muri karitsiye bazi ngo yari umwambuzi aravuga ngo mwigisha yose aramubwira ngo ururukaza kayo ndagira ngo mpindure uko abantu bakubonaga ndagira ngo mpindure uko abantu bakwitaga ndagira ngo ngo izina n'ibyiyumviyo ndagira ngo nkumare uwo mutima uhagaze ururuka ndagira ngo nkumanure aho hantu uhagaze aho hantu uhagamye mu mashami y'ibiti ni inzu yawe ngenyine nicyo cyanyujije yeriko ushobora kuba uri mu buzima buhagamye indwara ishobora gutuma uhagama ahantu ubukene bushobora gutuma uhagama ahantu hari ikigeragezo gishobora gutuma uhagama ahantu umuntu wese akaba aracyize ndetse abagiye gusenga akaba ari we basengera byageraho ukumva biguteye n'isoni zo guhora urusengerwa ariko yose arahanyura aravuga ngo za ururuka uyu munsi ndarari waba ndagira ngo kumvira ijambo ndagira ngo uneze amatwi yemere ko yose anyura mu buzima bwe kandi akamukura aho hantu amanitse aka aresande voriyazane akamukura aho hantu ubuzima bwe mu bumaze igihe buhanamye akamukura aho hantu adafitinga muri kominite akamukura aho hantu aramubwira ngo ururuka ndarari iwawe ndagira ngo mbere ko ikibazo zakaye yari afite ngo yose amaze kururuka ngo amaze kubwira zakaye ngo ururuka zakaye ayururutse yose aramubwira ngo uyu munsi ndarari iwawe abantu bose ngo barivovota baritoto ngo agiye gucumbika ku munyabyaha biragatsindwa kubaho mu buzima abantu bose bazi umugabo bita tewe yararirimbya akavuga ngo bakabona ibyiza atari wowe bikwiriye nawe umwami imana arakugenderera nawe umwami imana aragukize ushobora no kubabwaho n'icya hari n'abantu basenye ingo kubera ubusambanyi hari abantu bananiwe kubana mu kuba mu ngo zabo kubera ingeso na kamere ntabwo za kari ari ubukene si uburwayi ahubwo ngo yari umwambuzi yari umunyabyaha abantu babizi hari igihe icyaha kamere ikubaho bikaguhanika ahantu ikakuraza muri rigore hari abari muri gereza kubera kamere z'ibyaha hariko n'iyo bagukuyemo ntabwo inyota ishira ariko ngo yesi aramubwira ngo ururukaza kayo uyu munsi ndarari wawe nubwo abantu batekereza ko nakugenderera ni we wazanye ngo yaranababwiye ngo nta kindi cyanzanye naje gushaka intama zazimiye nta kindi cyanzanye naje kumanura abantu bari bahagamye mu mashami bari mu buzima buhagamye ahantu bari mu buzima bufatanya ahantu bari mu buzima bw'impanana baramubwira ngo uru rukandara ari wawe ngo arongere umunsi umwe umutware amutumye amutumiye yayiro ngo ararwaje umwana ngo aramubwira ngo ngwino iwanjye ngo ngwino wanjye umwana wanjye ararwaye ameze nabi ngo arimo agenda agenda ajya kwa yayiro hari umugore umwe ngo wari umaze iminsi wari umaze igihe wari umaze imyaka itari mike ngo arwaye ngo yari arwaye babyite icyago kuko iriya ndwara ubundi ubusanzwe umuntu arabanza akabihisha ariko ngo bigeraho by'iti cyago bigeraho bimenyekana muri karitsiye bigeraho umwana abimenya bigeraho umugabo abimenya bigeraho inshuti zibimenya bigeraho abaturanyi babimenya bigeraho atakijya mu isoko nk'abandi badamu atagitaha ubukwe ngo rivuze abaganga imiti irabura ingemwe zirashira arakena hari igihe ubabwaho n'ikintu kikagukeneshahari igihe ubabwaho n'indwara ikagukeneshahari igihe uba mu buzima bukagukeneshabure sandebola tayabo ke sandebola utarabigizemo uruhare nshuti ya kirisito ariko ngo yesi arahanyura yari arimo kujya kuvura umwana w'umutware yamutumiye abari bafite uburenganzira bwo kwegerana n'abantu batumiraga Yesu bagasangira ariko uyu mugore arambabaza niyo yari afite uburenganzira ngo kuko yari ariho ikimenyetso kigaragaza ko afite icyago abantu abaganga murabizi umuntu wa kanseri bavuga ngo yari afite savayiko kansa cyangwa se ikindi kintu ariko byonyine abadamu baneze amatwi kumara ukwezi ukamara abiri umeze kuriya ntabwo n'umugabo waba akinjira mu cyumba ariko itakwihanganyirwa ntabwo ntibaze ko hari pampazi ntabwo ntibaze ko yari afite dushe mu cyumba yakeneraga kujya kuvoma ku iriba nk'abandi badamu kuko ibyo gihe abadamu baravomaga uribaze abantu yahuriraga na yabaga afite. ariko ngo Yesu arimo kujya kwa yayirongo uwo mugore arabyumva aravuga ngo amakuru ya yasukurisito juti wowe uneze amatwi niba wari amakuru ya Yesu yasukurisito uyu munsi araguhanura aho uri aragukura muri ubwo buzima buhanamye abantu bose bazi Kuba mu buzima buhanamye ni ubuzima utakigirira ibanga ni ubuzima utagihisha kandi utishimiye ni ubuzima utakibasha gukontorora wowe ubwawe ni ubuzima burenze imbago z'umuryango ni ubuzima burenze inshuti ariko ngo yasu arimo kujya gukiza umwana wa yayiro ngo umugore arabyumva arahatanwa mu bantu abahanga basomye babiri bavuga ngo ngo yagirana yagiraga amayugi kugira ngo nahagere bavuge ngo ikizira kirahageze umugore unuka arahageze umugore wanduye arahageze icyago kirahageze mutange inzira yari ameze nk'umubembe ngo ariko yese arimo kugenda uyu mwana ebo reza leta n'erebo zikatande boriza uyu mugore yakize mbere y'umwana wawe yayironukure ngo aravuga ngo yesu nabyumvise ko ahanyura numvise amakuru ya gusa uyu yesu wumvise amakuru amakuru yarakiza inkuru za yesu zirakiza ibyo wumvise bifite ubuzima ibyo wumvise nibyo ibyo wumvise ni ukuri birakora byizere birakubohora byizera urabohoka byizera urishima byizera urabandaduka petero na Yohana ngo bageze ku irembo ryitwa ngo ku isaha ya saa cyenda barimo kujya gusenga ngo bahasange ikirema ngo cyari kimenyerewe kuhaba ngo gisenga ari umusezi yarasabaga ngo arangije ngo arabarebe baravuga ngo ni mume murabizi ukuntu abakozi b'imana bambara neza bambara amakositime iyo atambaye kositime aba yambaye ishati z'uburere bari umuntu uri sima ufite amafaranga n'iyo atabaye afite ariko aba agaragara gusa neza atabura icyo guha umuntu wamusabye arangije ngo aramubwira ati mwafunguriye mu abazi babafunguriye aho tubasanga ariko ngo ngo petero ngo na Yohana ngo baramubwira ngo ifeza ni habo ntacyo dufite ariko hari ikintu dufite icyo dufite turakiguha haguru kugende mu izina rya isi ubuzima buhanamye abantu bose bari babizi ko kiba ku irembo ryitwa ryiza hari n'abaturukagari bati yo nta biceri twagendanye yo bati nta biceri twagendanye byo guhuye umuntu turamuca aho dute noneho ariko petero na Yohana bahageze ngo baramubwira ngo ibyo umenyereye guhabwa ntabwo ari byo dufite ahubwo dufite izina risumba yandi mazina dufite izina rya kubohora dufite izina rya gukuraha dufite izina rya kwamburarugabire niba arizo yagenderagamo simbizi haravuga ngo ntabyo dufite ariko icyo dufite turakiguha mu izina rya yesu ndagira ngo nkubwire yesu wenyine niwe ukura umuntu mu buzima bw'impatanwa niwe ukura umuntu mu buzima buhagannye ahantu Ouzimabgité já ici, e vou ziti o musaraba, o musarab e vou zimabgité agati nijuru, ici sita chowara gukora, ici arez ici co ijuru chowoy, nijuru, iryo ryashobora icyo kintu yesu wenyine wahagaze hagati y'isi nijoro akabihuza niwe wahindura ubwo buzima bwawe niwe wagukiza umuntu neza amatwi umuntu uzanyumva indwara yawe yatumye ingemwe zigushiraho yesu ayigukize mu izina rya yesu Yesu aracyakiza abantu bamaze imyaka icumi barwaye bamaze makumyabiri barwaye Yesu aracyakiza abantu akabakuraho igisebo yacishijeza akayi igisebe acumbika kwa aza batifuzaga ko yacumbikayo harimo hari umuntu nkunda yacishije wowe twasomye mu bice bitanu we akiba mu rugo ntabwo yari akiba mu rugo yabaga mu buzima ngo yabaga mu mva, ngo yari ikataguraga ngo yararagaboroga yararagarira ngo nta muntu wari ukibasha kumuboha mu magambo amenyerewe yari yarasoze ngo akaba mu mva, avuze induru umuryango wari wararekeye baramuboshye bageze aho bararekera aratorongera aragenda ngo ariko umunsi umwe ngo yesu yambuka inyanja ngo ajya mu gihugu cy'abagadarere iyo usomye mu bice bino usanga ngo iyo nyanja ndetse yari ajemo n'umuyaga irimo kumubuza kwambuka ariko yesu yari azi icyo agiye gukora hakurya y'inyanja ubuzima buhanamye ubuzima buri mu mpatanwa uyu munsi ni ukuri imana ya isiraheli iyo duhaye yasamwana umwana wayo w'ikinigi iguha ubuzima maze igihe warabuze iguha ibyishimo maze igihe warabuze iguhindurire iguhindurire imyambaro iguhindurire imirebere imiterere ihindure imvugo ku gasozi utuyeho ihindurire abagusengera icyifuzo ngo araza ngo yasahageze ngo turutse iriya hirya ngo uwo mugabo aramubona araza arazamwikubita imbere ngo aravuga ngo daimoni imuvemo ngo daimoni navuga ngo duhuriye he Yesu mwene dawidi ngo ntunyiciro upfu n'agashinyagura daimoni asaba ko amureka akajya mu mugana w’ingurube ngo urube wari uhari ariko ndagira ngo mvuge kuri aka kantu bibiriye yavuze ngo ntawe ukibasha kumuboha ngo yasubira ababujije ngo urinde ngo turi ingabo yari yaratewe n'ingabo hari igihe umuntu ahagurukirwa n'ingabo hari igihe ingabo zihaguruka zikagutera utaratewe n'umuntu umwe utaratewe n'agasozi ingabo zigatera zigahagurukira urugo rwawe zigahagurukira ubuzima bwawe zigahagurukira akazi kawe zigahagurukira urubyaro rwawe zigahagurukira urushako zigahagurukira umuryango ingabo zijya zihaguruka zigakura umuntu mu rugo ngo aratorongera ngo mpumva akajya aboroga ngo yikataguze amabuye yo Aya mabuye yari ikatagoraga kugira ngo umubabaro we awereke abantu ariko akavusha amaraso ntibagire icyo bamumarira ariko yesu ngo yiyumvamo kujya mu gihugu cy'abagadarene yambuka inyanja mu muraba mwinshi nta muntu wari ukigera aho ari ngo ariko yesu yambuka inyanja umurabura kwita arawuhosha, ariko agirire neza uyu muntu amukure mva. yasu yatekereje yari abizi ko iyo ariko hari umuntu umeze nka zakari yari abizi ko atagiye kwa yayiro gusa yari abizi ko ari buhurireyo n'uyu mugore yari abizi ko hari umuntu ari bugirire neza utagira umuhururiza yari abizi ko hari umuntu ari busubize mu bantu yari abizi ko hari umuntu ari busubize muri sosiyete yari abizi niyo mpamvu yambutse ubuzima bw'impatanwa ubuzima buhagamye hejuru umuntu wese azi umuntu wese avuga umuntu wese yarekeye ariko ndagira ngo nkubwire uyu munsi Yesu ntabwo ararekera kuri iyi tariki ya mirongo itatu n'imwe dusoza bibiri na makumyabiri yaba ariyo kunyura iyo ariko kwawe kwaba ariko guhura yesu agiye kwa yayiro kwaba ari uguhura nayo yese mu gihugu cy'abagadarenda alesa reboletandeborya nahoze ntekereza ndavuga ngo yesu wenyine niwe ubaga umuntu atamuteye ikinya yesu wenyine ni we utagira inkovu za operasiyo yakoreye umuntu ndagira ngo uyu munsi umenye ko yesu ahanyura akagukura mu buzima buhagamye ahantu akagukura mu buzima agahindura ubuzima bwawe buzwi n'abantu bose agahindura kugemurirwa areza vote ne koza ngiye gusoza nsenga umwanya muto ariko umuntu wese uzanyumva umuntu wese uzumvira ijwi ryanjye azizere mwami Imana arashaka kugukura mu buzima bwimatanwa mwami Imana arashaka kugukiza mwami imana arashaka guhindura amateka yawe mwami imana ashaka gusubira mu rugo mwana imana ashaka kuva muri iyo gereza watwawe mo na kamere watwariwemo n'ubuzima utahisemo ingabo zaraguhagurukiye uyu mugabo ingabo zaramuteye kuko baramubajije ngo mure ngo turi ingabo ingabo zaramuteye zimukura mu rugo zimukura mu muryango ariko yesu yambuka inyanja. ajya mu gihugu cy’abagadarene, agiye guhura n'uyu mugabo ngo amukure mumva amusubize mu rugo nawe nawe nubwo udafite ugutumirira nk'uko uyu mugore yari ameze yahaza amagara yinjiraho abandi atemerewe kwinjira yinjiza mu kirori atatumiwemo ariko ngo yari yarumvise amakuru ya yesu ndagira ngo nsoze nkubwira ngo amakuru ya yasu wumvise niyo yakijije uyu mugore nawe aragukiza yakuye uyu mugabo mwumva nawe ara gukuramo ikirema nawe aragukiza yahinduye amateka heza kayo nawe yayahindura ubu se mvuga umugore w'umusamariya wavomaga ku zuba ryinshi yaratwaye abagabo b'abandi ngo ari ariko munsi yageze ku iriba ngo yahamagaye bo umudugudu ngo ni muze mureba umuntu wambwiye ibyanjye byose hari uvuga ibyawe byose ariko nahindura amateka yawe yesi byaba arabikubwira yarangiza akakubabarira yamara kukubabarira akaguhindurira amateka nawe wakwibona ugasanga ntabwo ari wowe n'abakubonye n'abari bakuzi bagashidikanya ko ari wowe ndagira ngo dusoze uyu mwaka yesi uwinaza ati anyure iwawe dutangira uyu mwaka yasubina za leti yinjire iwawe musangire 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 yesu mwene witi ndakwinginze warahagaze ku musaraba ngo wirehereze amahanga abari kure n'abari hafi ubagirire imbabazi ndavugana n'amoko atandukanye mwami ndavugana n'abantu bari hirya no hino mu bihugu bitandukanye ariko ngenda vugana babona ariko wowe urababona ndakwinginze abo urimo kubona hirya no hino ohereza ijambo ryawe rikora imirimo n'ibitangaza ohereza ijambo ryawe mu gihugu ohereza ijambo ryawe mu muryango ohereza ijambo ryawe ku buzima ohereza ijambo jambar jaya memutih bari hindu ndakwingize ukize umuntu urimu munyumva umukize imukize uyingemu muzashiranye imiti yashize basezereye akajya mu rugo ndagusabye mbaraga zi mbaraga zisuma izindi zose mbaraga ziri hejuru y'izindi zose refo za leta yabo umaze guhemura bafite ubutware n'ubushobozi ibi byamugizeho ubutware ubihemure mu izina rikomeye ibi byamugizeho imbaraga mu izina rya yesu ndabitesha gaciro nateshagaciro izi mbaraga agaciro ubu bwawe agaciro iyi mikorere n'imitegekere y'umwijima ndateshagaciro iki nyuma cyagukurikiranye ku buzima bwawe mu izina rya yesu agaciro, imbaraga zikuzimu dayimoni w’umwijima, mu izina rya yesu christ umwana w'imana nzima imbaraga zikiza ntizimanuke gukiza abantu indwara zitandukanye imbaraga zikiza ntizimanuke kubahora abantu imbaraga zibohora ntizibohora imitima ntizibohora ubuzima ntizibohora ingingo bohora se umwami wacu yasirisito uko wari uri n'ubu ni ku kiri kandi ni ku zahora ingwa amazirahinduka n'ugihinduka kuko ijambo ryaba ryarambwiye ngo ni ukuri wahawe ubutware hejuru y'imbaraga hejuru y'ubushobozi ngo hejuru y'izina ryose iririho ndetse ntirizabaho mu izina rya yesu nta zina ryakubanjirije nta ntiri zaguheruka mu izina rya yesu reka gukira kumanuke muri aba bantu imbaraga zawe zimanuke guhindura ubuzima utsinde icyaha mu mitima utsinde kamere uko wagiriye za kayo nubure kubigirira umuntu neza amatwi mwana Imana uko wagiriye uriya mudamu nubure kubigirira umuntu neza amatwi ndakwinginze mu izina rya yesu christ mu izina rya yesu christ uri umwami ukorwaho hari abami tudakoraho ngo bemere ni we wenyine ukorwaho n'abantu umuntu abantu banze ni niwo ukorwaho n'umuntu unuka yo mwami ndabariye ni we wenyine bakeneye gukoraho imbaraga zawe mwami ntizimanuke ubwiza bwawe ntibumanuke ubuntu bwawe bukiza ntibumanuke ubuntu buhembura ntibumanuke kuri umuntu aha hantu mwami emera kugirira neza abantu bawe umugisha <muchos> wawe niumanuke hindura amateka uhindure inzuzimwama ndakwinginze yubahirize kuko uri imana ishobora byose twizeye imbaraga zawe zidahusha twizeye imbaraga zawe zitarobanura twizeye ijambo ryawe mwami uri inyuma kugira ngo uri kumeresha ibimenyetso ari ngo uciye bugufi izina ryawe rihabwe icyubahiro niwe wenyine tuzubararira niwe tuzapfukamira ishimwe ni gusoromwimbazwa ibyawe byawe ni mwizina ryesu kwisito dusenze twizeye amen